Igitabo Intambara Ikomeye, igice cya mbere. Kurimbuka kwa Yerusalemu. Uyu munsi nawe, iyo umenya ibyaguhesha amahoro. Ariko noneho bihishwe amaso yawe. Kuko iminsi izaza, ubwo abanzi bawe bazakubaho uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe. Ntibazagusigira ibuye rigeretse kurindi, kuko utamenye igihe wagenderewe. Ubwo Yesu yari mu gahinga k'umusozi wa Elayono, yitegereje Yerusalemu, ishusho nziza y'amahoro yagaragaraga imbere ye. Hari mu gihe cya Pasika, urubyaro rwa Yakobo ruturuka impande zose baje kwizihiza uwo munsi mukuru w'igihugu. Hagati mu mirima hose no mu biti by'imizabibu no mu micyamo itoshye hadendeje amahema y'abagenzi, udusozi turiho utugunguzi twiza n'amazu ya cyami byari birimbishije uwo murwa mukuru wa Isirayeli. Umukobwa w'i Siyoni mu bwibone bwe ati, nicaye nk'umwamikazi, sinzagira ikimbabaza. Afite ubwiza n'igikundiro bimuhenda ko ari mu bwishingizi bw'ijuru, nka kera igihe umutwe w'abaririmba ibwami waririmba guti, Uwiteka arakomeye, akwiriye gushimirwa cyane. Mu rurembo rw'Imana yacu ku musozi wayo wera, inyubako nziza cyane y'urusengero yabonwaga na bose. Imirasire y'izuba rirenga yamurikaga mu bwiza bw'inkuta z'urusengero zirimbishijwe n'urwererane rw'amabuye marubure y'igiciro cyinshi n'inzugi zirabagirana zisizwe izahabu n'umunara n'agasongero. Ubwiza butagira inenge byari ikiratwa n'ubwoko bw'Abayuda. Iby'umwana wa Isirayeli yitegerezaga ni ibiki uretse ibineza neza by'ibyishimo n'umunezero? Ni ibyo yarebaga akabitangarira. Ariko Yesu yatekerezaga ibindi bitari ibyo. Ageze hafi abona umurwa, arawuririra. Muri ibyo byishimo byo gutsinda no kwinjira mu murwa bazunguza amashami y'imikindo kandi baririmba Hoziyana, humvikana amajwi y'abantu uduhumbagiza muri utwo dusozi bavuga ko Yesu ari umwami. Umucunguzi w'isi wategerejwe kuva kera we yari mu kababaro. We umwana w'Imana, uwasezeranyijwe Isirayeli, ufite ububasha bwanesheje urupfu, wazuye abapfuye, yarariraga. Bitari agahinda gasanzwe, ahubwo yari afite intimba nta kimuhumuriza. Si we wiririraga ku giti cye nubwo yari azi akaga kamutegereje. Imbere ye yabonaga Getsemani, ahantu yari ategereje kubabarizwa bikomeye. Irembo ry'intama ryaragaragaraga, ryanyurwagamo n'izijya gutambwa mu bihe byinshi, ari ryo azanyuramo ubwo azamera nk'umwana w'intama bajyana kubaga. Hafi aho hari Karuvari, aho yagombaga kubambirwa. Inzira yagombaga kunyuramo yayibonaga mu mwijima w'icuraburindi mu gihe azaba yemeye kuba igitambo cy'icyaha. Nyamara ibyo si byo byamuteye gucura umwijima muri icyo gihe cy'ibyishimo. Nta mubabaro we bwite wajyaga kumubuza umutima we wo kutikunda. Yarizwaga n'akaga kari gategereje abantu ibihumbi n'ibihumbi bari batuye i Yerusalemu. Kubw'ubuhumyi no kutihana kwabo, yaje gufasha no gucungura. Amateka y'ubwoko bwatoranyijwe imyaka ibihumbi n'ibihumbi, Imana ibitayeho ibarinda, yongeye kwigaragaza mu maso ya Yesu. Aho hari umusozi Moriya, aho umwana w'isezerano yemeye gutambwa, akabohwa, akarambikwa ku gicaniro, byashushanyaga igitambo cy'umwana w'Imana. Aho niho isezerano ry'imigisha, isezerano ry'agatangaza rya Mesiya, ryashimangiwe rihabwa umubyeyi w'abiringirwa. Itangiriro 22, umurongo wa 9, wa 16 kugera kwa 18. Umuriro w'igitambo cyoswa ku mbuga ya Orunani umanutse uva mu ijuru, bituma marayika urimbura ahindura inkota nk'ikimenyetso cy'igitambo cy'umukiza n'ubwiyunge bw'abanyabyaha n'Imana. Yerusalemu yari yarahawe n'Imana agaciro gakomeye karusha ahandi hose ku isi. Umukiza yatoranyije Siyoni, yahashakiye kuba ubuturo bwe. Ibihe byinshi abahanuzi ntibahwemye kubabwira ubutumwa bubaburira. Abatambyi bahatambiye ibitambo byinshi byoswa, kandi umubavu w'ibitambo n'amasengesho y'abantu byazamukaga imbere y'Imana. Amaraso y'iminsi yose y'ibitambo by'intama yaratangwaga ashushanya igitambo cy'umwana w'Imana. Yehova yarabiyerekaga mu gicu cy'ubutungane buvuye ku ntebe y'agakiza. Aho niho hari intangiriro y'ibanga ry'urwego rwahuzaga ijuru n'isi. Rwa rwego rwazamukirwagaho n'abamarayika, abandi bakarumanukiraho, rwakinguriye isi inzira ijya hera cyane ho mu ijuru kuri bose. Iyo abaturage ba Isirayeli bajya kuba indahemuka ku masezerano y'ijuru, Yerusalemu yajyaga guhoraho iteka nk'iyatoranyijwe n'Imana. Yeremiya, igice cya 17, umurongo wa 21 kugera ku wa 25. None amateka aranga ubwo bwoko n'ay'ubuhemu no kugoma. Barwanije ubuntu bw'Imana, bakerensa amahirwe yabo, biyimisha ibyabagenewe.
Nubwo Abisirayeli bashinyaguriye intumwa z'Imana bagasuzugura ijambo ryayo bagaseka abahanuzi b'Imana, yakomeje kubiyereka nk'Umukiza, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Muri uko gukomeza kwinangira kwabo kubw'imbabazi igira, yakomeje kubinginga ibagirira neza birenze uko umubyeyi akunda umwana we. Imana ikabatumaho intumwa zayo, ikazinduka kare gatuma kuko yababariraga abantu bayo n'ubuturo bwayo. Ubwo imiburo no kwinginga bitari bigifite icyo bimaze, yaboherereje impano iruta izindi zose, kandi ijuru ryose ryamanukiye muri yo. Umwana w'Imana yamanuwe no kugira ngo yumvikane n'abo mu rugo banze kwihana. Kristo ni we wavanye Isirayeli nk'umuzabibu muri Egiputa. Zaburi ya 80 igice cya 8. Ukuboko kwe niko kwarimbuye abapagani Abisirayeli babireba. Atera urwo ruzabibu ku musozi urumbuka. Uburinzi bwarwo bwarubereye uruzitiro rukomeye. Abagaragu be bakomeje gutumwa kurugaburira. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Nubwo yari yiringiye ko ruzera inzabibu rukanga rukera indibu, ntibyamubujije gukomeza kwiringira ko ruzera imbuto, bituma yiyiriza ubwe mu ruzabibu kugira ngo arebe ko yarukiza kurimbuka. Ararukaragira, araruhingira. Ntiyigeze yinubira kurugirira neza kuko ari we warwitereye. Umukiza yerekanye umucyo n'ubwiza bwe mu myaka 3, aba mu bwoko bwe akagenda agirira abantu neza, agakiza bo Satani atwaze igitugu aho umuri impumyi, akiza ibirema biragenda n'ibiragi birumva, akiza indwara z'ibibembe, azura n'abapfuye, kandi abakene babwirwa ubutumwa bwiza. Luka igice cya 4 umurongo wa 18, Matayo igice cya 11 umurongo wa 5. Abantu bose arabararika n'urukundo rwinshi agira ati, mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura. Nubwo kubw'iyo neza yabagiriye bamwituye inabi bakamwanga kandi abakunda, ntibyamubujije gukomeza kubagirira impuhwe. Zaburi 109 igice cya 5. Ntiyigeze asubiza inyuma uwo ari we wese umusanze akeneye kugirirwa ubuntu. Ntiyagiraga icumbi, iminsi yose yahoraga aregwa kandi yicwa n'inzara. Yazanywe no gufasha abatagira shinge na rugero ngo yorohereze abantu imitwaro yabo no kubingingira kwakira impano y'ubugingo buhoraho. Ibyo bikorwa by'impuhwe byasuzugurwaga n'imitima yinangiye byarushagaho kuba byinshi no kubagirira imbabazi n'urukundo. Ariko Abisirayeli bakomeza kwanga, batera umugongo inshuti yabo n'umufasha wenyine. Kwinginga biturutse mu rukundo kwakomeje gusuzugurwa, inama ze n'imiburo babigira urw'amenyo. Igihe cy'ibyiringiro no kubabarirwa cyahitaga vuba, igikombe cy'uburakari bw'Uwiteka cyari kimaze kuzura. Igicu cy'umwijima w'akaga cyatangiye kwikoranya kuva igihe cy'uburakari no kwigomeka cyari hafi kwisuka ku bwoko bwahisemo ubugome, kandi uwagombaga kubakiza ako kaga ni uwo banze kwakira bamugirira nabi bagambiriye no kumubamba. Igihe cyo kubambwa kwa Kristo ku musaraba i Karuvari ni ryo herezo rya Isirayeli, igihugu cy'ubwoko bwatoranyijwe bugahirwa n'Imana. Gupfa k'umuntu umwe kwari guhagije kugira ngo isi yari mu kaga igarura agaciro, ariko Yerusalemu ari wo murwa ndetse n'igihugu cyose cyatoranyijwe n'Imana ho umurwa wayo wera. Abahanuzi bari barariye Yerusalemu kubw'ubuhakanyi bwa Isirayeli n'akaga gakomeye gaterwa n'ibyaha bakoze. Umuhanuzi Yeremiya yifuje ko amaso ye yaba isoko y'amarira ngo arire amanywa n'ijoro arizwa n'umukobwa w'ubwoko wishwe n'umukumbi w'Uwiteka wajyanyweho iminyago. Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 1, igice cya 13 umurongo wa 17. Nta kindi cyajyaga gushavuza umuhanuzi warebaga ibibategereje kuva mu myaka n'ibihe byinshi. Yitegereje marayika afite inkota mu ntoki yo kurimbura umurwa wahoze ari ubuturo bwa Yehova kuva kera. Yarebaga mu gahinga k'umusozi wa Elayono, ahantu Tito n'ingabo ze bajyaga kwigarurira, akabona mu kibaya cyawo no mu bikombe by'uwo musozi wera, akabogoza amarira kuko yarabonye ingabo z'amahanga zigose inkike z'umurwa. Yumva imirindi y'ingabo zihamagarirwa kujya ku rugamba. Yumva gutaka kw'ababyeyi n'abana baririra kubona icyo kurya. Yabonaga amazu meza cyane, ingoro n'iminara bitwikwa ahantu hose hari hubatswe hahinduka umuyonga. Abona mu myaka yakurikiyeho ubwoko bwari bwatoranijwe butatana bunyanyagira mu bihugu byose nk'utumene tw'ubwato tunyanyagiye ku nkombe. Yabonaga muri izo ngaruka z'igihe runaka ku bana bayo ari nk'umusogongero ku burakari bw'Imana buzabageraho mu gihe cy'urubanza ruheruka. Umutima w'ushengurwa n'agahinda kubw'urukundo yari abafitiye, maze avuga aya magambo ati, Yerusalemu, Yerusalemu,
wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho. Ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo ntimunkundire. Yewe shyanga ryatoranyijwe, iyo ujya kumenya igihe cyo kugendererwa ugasobanukirwa n'ibyaguhesha amahoro. Nagukingiye marayika w'ubutabera, nkurarikira kwihana, ariko bibi by'ubusa. Ntimwanze kumva abagaragu, intumwa n'abahanuzi gusa, ahubwo mwanze uwera wa Isirayeli, umukiza. Niba muhisemo kurimbuka, ni ku bwanyu kuko mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Kristo yabonaga muri Yerusalemu ikimenyetso cy'isi y'ibyaha yanze kwizera, ahubwo igahitamo kugoma ngo itebutse ingaruka z'urubanza rw'Imana. Amakuba yari ku bwoko bwagomye yashenguraga umutima we bimutera kuboroga n'umubabaro. Abona amakozere y'ibyaha mu butindi bukabije, amarira n'imivu y'amaraso by'abantu. Nk'uko umutima we ugirira imbabazi abantu bari mu kaga kameze gatyo kuri iyi si, yiyemeza kubacungura bose. Nubwo bose batajyaga kuzemera ubushobozi bw'ikiganza cye gikiza, ariko yabonaga ko bamwe bazamenya kandi bagashaka iyo soko yonyine y'ubufasha. Yemeye gutanga ubugingo bwe kugeza ku gupfa kugira ngo abegereze agakiza, nyamara iyo bamusanga bajyaga kubona ubugingo. Umwami w'ijuru arabogoza amarira. Umwana w'Imana ihoraho ahagaritse umutima, yerekeje amaso ye kuri iyi si afite agahinda. Ijuru ryose ryaguye mu kayubi. Iyo shusho mbi itwereka ubugome bukabije bw'icyaha, itwereka ukuntu igikorwa cyo gukiza cyaremereye ubushobozi bw'Uhoraho kugira ngo akize abanyabyaha ingaruka zo kugomera amategeko y'Imana. Igihe Yesu yarebaga abazaba batuye isi mu gihe giheruka, yabonye bazaba bameze nk'abatuye Yerusalemu irimbuka. Icyaha cyabaye insiriri kuri bo ni cyo kwanga Kristo. Icyaha kibi ku bakristo bo muri iyi si kizaba icyo guhindura amategeko y'Imana, kandi ariyo rufatiro rw'ubutegetsi bwayo mu ijuru no mu isi. Amahame yayo azasuzugurwa ahindurwa ubusa. Miliyoni z'abantu ziri mu bubata bw'icyaha zitegereje kubabazwa n'urupfu rwa kabiri kuko banze kumva ukuri bagejejweho. Mbega ubuhumyi! Mbega ubugome! Hari hashize iminsi ibiri mbere ya Pasika, igihe Kristo yari avuye mu rusengero bwa nyuma, amaze kwamagana uburyarya bw'abayobozi b'Abayuda, asubira ku musozi wa Elayono, yicarana n'abigishwa be mu byatsi byiza aho bari bitegeye umudugudu. Yongera kwitegereza inkuta zawo, iminara, ingoro za cyami. Yitegereza urusengero n'ubwiza bwarwo rurabagirana, rwatwaye amafaranga menshi yeguriwe umurimo w'Imana. Mu myaka igihumbi yari ishize, umunyazaburi yari yaranditse yogeza uko Imana yakunze Abisirayeli igashyira ubuturo bwayo bwera hagati muri bo. Kandi Salemu niho hema ryayo, Isiyoni niho buturo bwayo. Ahubwo itoranya umuryango wa Yuda, umusozi Siyoni yakunze. Yubaka ahera hayo hadatsembwa nk'ijuru, nk'isi yashimangiye iteka. Urwo rusengero rwari rwubatswe mu bihe by'ubukungu mu mateka y'Isirayeli. Ibigega by'ubutunzi byari byarahunitswe n'umwami Dawidi, kandi icyitegererezo cy'inyubako yarwo cyari cyaratanzwe n'Imana. Igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma, ibice 28, umurongo wa 12 n'uwa 19. Umunyabwenge mu Bisirayeli bose Salomo yari yararangije uwo murimo w'inyubako. Urwo rusengero rwari hoho mu nsengero zose zubatswe ku isi. Nyamara Uwiteka yari yaravugiye mu muhanuzi byerekeye urusengero rwa kabiri ati: ubwiza bw'iyi nzu bwo hanyuma buzaruta ubwa mbere, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi nzahindisha amahanga yose umushyitsi, n'ibyifuzwa n'amahanga yose bizaza, kandi iyi nzu nzayuzuzamo ubwiza, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyuma y'uko Nebukadinezari arimbura urwo rusengero rwongeye kubakwa mu myaka 500 mbere y'uko Kristo avuka, rwubatswe n'abantu babaye mu bubata igihe kirekire, nyuma bagaruka mu gihugu cyabo cyari cyarahindutse umuyonga n'ubutayu. Muri bo harimo abantu bakuru bari barabonye ubwiza bw'urusengero rwa mbere rwa Salomo, n'uko baririra urufatiro rw'iyo nyubako nshya bamaze kubona ko rutazagira ihuriro n'urwa mbere k'ubwiza. Umuhanuzi yagerageje kwandika ibyako kababara agira ati: mbese muri mwe hari usigaye wari warabonye ubwiza uru rusengero rwahoranye mbere? Ubu rurasa rute? Uko muri ruzi si nk'ubusa? Nuko basezeranirwa yuko urwo rusengero rushya ruzaruta urwa mbere. Ariko ay'ubusa, ntabwo urusengero rwa kabiri rwigeze ruhwana n'urwa mbere ku bwiza ndetse no mu bimenyetso bigaragara byarangaga ubuturo bw'Imana nka mbere. Nta bikorwa bidasanzwe byarukorerwaga mu gihe cyo kurutaha. Nta gicu cy'ubwiza kigeze kiruzamo. Nta muriro wavuye mu ijuru ngo utwike igitambo cyari ku gicaniro. Nta shekina yabonekaga hagati y'abakerubi bari ahera cyane,
isanduku, umutemeri n'ameza by'ikirango byari bigari. Nta jwi rivuye mu ijuru ryari ricyumvikana ngo ribwire abatambyi ubushake bwa Yehova. Imyaka ibinyejana yarahise, Abayuda bagerageza y'ubusa kwerekana isohozwa ry'amasezerano y'Imana yahawe Hagayi, ariko ubwirasi n'ubuhumyi mu bitekerezo byabo byatumye batagera ku busobanuro nyabwo bw'amagambo y'umuhanuzi. Ubuturo bwera bwa kabiri ntibwubahirijwe n'igicu cyera cyerekana ubwiza bwa Yehova, ahubwo bwubahirijwe n'uwari wuzuwemo n'ubumana bwose kandi wari Imana ubwayo yiyerekanye muri uyu mubiri. Uwifujwe n'amahanga yari yinjiye by'ukuri mu rusengero rwe, igihe Umunyanazareti yazanwaga no kwigisha no gukiza abarwayi muri ibyo bikari by'urusengero. Kwigaragaza kwa Kristo mu buturo bwera bwa kabiri niko konyine guhesha agaciro k'isumbwe ubuturo bwera cyangwa urusengero rwa mbere. Wari waratoranijwe kuba impano y'ijuru yari yarahejwe mu rusengero. Nuko rero umuhanuzi wicishije bugufi amaze kuruhezwamo, ubwiza bwose bw'ubuturo bwera bwarayoyotse iteka ryose. Ubwo ni bw'amagambo y'Umukiza yasohojwe ati, dore inzu yanyu muyisigi wari umusaka. Abigishwa bagize ubwoba batangazwa n'uko Yesu abahanuriye ko urusengero ruzasenywa, maze bumva bifuje kugira ubusobanuro bw'ayo magambo. Amafaranga menshi, ubuhanga buhanitse mu nyubako byari byarashyizwe ku nyubako n'ubwiza bw'urwo rusengero igihe cy'imyaka 40. Herode ukomeye yari yarashyizemo umutungo w'Abaroma n'uw'Abisirayeli. Umwami w'abamubwe yari yaratanze intwererano z'agaciro kenshi kuri rwo. Inkuta z'amabuye y'agaciro kenshi yari yaroherejwe n'Abaroma zararabagiranaga, n'iz'abigishwa ba Yesu bamwerekaga bamubwira bati, mbega amabuye, mbega imyubakire, mbese aho mwigisha urirebera? Yesu abasubiza babwira amagambo arashe ateye ubwoba ati, ntimurebe ibi byose, ndababwira ukuri ko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Abigishwa bafata ayo magambo nk'ayo yerekeje ku irimbuka rya Yerusalemu ubwo Kristo azaba yiyiziye ubwe kwima ingoma y'isi yose, agahana Abayuda b'indakoreka kandi agakura igihugu mu bubata bw'Abaroma. Umukiza yari yarababwiye ko azaza ubwa kabiri. Nuko ibyerekeye urubanza rwari rutegereje Yerusalemu babyitiranya n'uko kuza kwe, nuko uko bari begereye Umukiza wabo kuri uwo musozi wa Elayono baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Kubw'imbabazi z'Imana, ubusobanuro bw'ibyari bigiye kuba bwahishwa bigishwa. Iyo bajya kumenya akaga k'uburyo bubiri kari gategerejwe, umubabaro n'urupfu rw'Umukiza n'irimbuka ry'umudugudu wabo n'urusengero, bajyaga kwicwa n'ubwoba. Kristo yaberetse iby'ingenzi bizaba mbere y'iherezo ry'ibihe. Amagambo ye rero ntiyabasobanukiye ubwo, ariko umugambi wari uko ubwoko bw'Imana buzagenda busobanukirwa buhoro buhoro uko bazajya bagira amatsiko yo kumenya icyo yashakaga kubabwira. Ubuhanuzi yababwiye bwari bufite ubusobanuro bubiri bwerekezaga ku irimbuka rya Yerusalemu kandi bukavuga iby'akaga kazatera kuri wa munsi ukomeye. Yesu yabwiye abigishwa bari bamuteze amatwi iby'urubanza rwari rutegereje Isirayeli yasubiye inyuma, ndetse cyane cyane ibyago bizabatera kuko banze kandi bakabambisha Mesiya. Ibimenyetso bigaragara bizabanziriza icyo gihe cy'akaga. Yesu yabwiye abigishwa bari bamuteze amatwi iby'urubanza rwari rutegereje Isirayeli yasubiye inyuma, ndetse cyane cyane ibyago bizabatera kuko banze kandi bakabambisha Mesiya. Ibimenyetso bigaragara bizabanziriza icyo gihe cy'akaga, igihe giteye ubwoba kizabageraho mu buryo butunguranye. Nuko Umukiza aburira abigishwa be atari kubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi, igihe amafarashi y'abasirikare b'Abaroma basenga ibigirwamana azasiribanga ubutaka bwera begereje inkuta z'umurwa, abigishwa bagomba gushakira agakiza ku guhunga. Nuko rero abazabona ibyo bimenyetso bibaburira bashaka gukiza amagara yabo bazihutire guhunga. Ibyo bimenyetso bigomba kwitabwaho muri Yudaya no muri Yerusalemu. Uri hejuru y'inzu ye ntazamanurwe no kugira icyo akiza, nubwo cyaba gifite agaciro gakomeye. Abazaba bari mu mirima y'imyerayo ntibazasubira inyuma gufata imyambaro barambitse hasi kubw'icyokere cy'uwo munsi. Ntibazagira akanya na gato k'imfabusa kugira ngo batagubwa gitumo bakarimbuka nka rubanda rwose. Ku ngoma y'umwami Herode, Yerusalemu ntiyagaragajwe gusa ko ari nziza by'igitangaza n'inyubako z'iminara yayo. Inkike n'ibirimbisho bihenze byayongereye uburyo bwo gutangarirwa kubw'aho yari yubatse. Byari bizwi ko idashobora guterwa.
Muri icyo gihe uwajyaga gutinyuka kuvuga ku mugaragaro ko izarimbuka yajyaga kwitwa umuhanuzi urwaye mu mutwe nka Nowa mu gihe cye. Ariko Kristo yaravuze ati, ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ni kubw'ibyaha byabo no kwinangira imitima byatumye Yerusalemu icirwa urubanza rwo kurimbuka kubw'uburakari bw'Imana. Imana yakoresheje umuhanuzi Mika, yaravuze ati, nimwumve ibi batware b'inzu ya Yakobo n'abacamanza b'inzu ya Isirayeli, mwanga imanza zitabera mukagoreka ibitunganye byose. Bubakishije Siyoni amaraso bavushije, n'i Yerusalemu bahubakisha gukiranirwa. Abatware baho bacira imanza impongano, n'abatambyi baho baragurira ingemu, nyamara bisunga Uwiteka bakavuga bati, mbese Uwiteka ntari muri twe? Nta kibi kizatuzaho. Aya magambo yerekana neza uko abaturage b'i Yerusalemu bari barashayishije mu bubi no guca imanza zibera, mu gihe bibwiraga ko bubahiriza amategeko cyane ahubwo bayicaga yose. Banze Kristo kuko ubutungane bwe bwabaregaga bukabacumita mu mitima, nuko bakamurega ko ari we nkuru z'ibyago byose byabageragaho. Yari ingaruka z'ibyaha byabo. Nubwo bari bazi neza ko nta cyaha agira, ntibyababujije kuvuga ko akwiriye gupfa kubwo gukiza igihugu cyose. Nitumureka dutya, bose bazamwizera, kandi Abaroma bazaza barimbura umurwa wacu n'ubwoko bwacu. Ngo Kristo nabambwa, bazongera basubire kuba ubwoko bukomeye kandi bushyize hamwe. Nguko uko bashyigikiye ijambo ry'umutambyi wabo mukuru, birakwiye ko umuntu umwe apfa aho kugira ngo igihugu cyose kirimbuke. Uko niko abakuru b'Abayuda bubatse Siyoni n'amaraso, Yerusalemu n'ibicumuro. Nyamara igihe babambishaga Umukiza kuko yatungaga urutoki ibyaha byabo, biciriye urubanza nk'abantu bibwiraga ko ari intore z'Imana kandi bategereje ko bavanwa mu bubata bw'abanzi babo n'Umukiza. Nicyo gituma Siyoni hazahingwa nk'umurima ari mwe hazize, n'i Yerusalemu hazaba ibirundo by'amabuye, n'umusozi wubatswe mu rusengero hazaba nk'aharengeye ishyamba. Igihe cy'imyaka hafi 40 cyarashize nyuma y'uko Kristo ababwiye ibigiye kubaho, yigije y'igihe cy'urubanza kuri uwo murwa n'icyo gihugu. Biratangaje kubona kwihangana kw'Imana kubw'abantu banze ubutumwa bwiza bakiyemeza no kwica umwana we. Umugani w'igiti cy'umutini kiteraga imbuto werekeje ku buryo Imana yihanganiye igihugu cy'Abayuda. Itegeko ryakurikiyeho riti, uwuce urakomeza kunyunyuriza icy'ubutaka. Ariko imbabazi z'Imana zakomeje kubihanganira igihe kirekire. Hari benshi mu Bayuda batari baramenye iby'imico n'umurimo bya Kristo. Abana ntibari barabonye amahirwe yo kunezezwa n'umucyo ababyeyi babo bari baranze bakawubahisha. Mu gikorwa cy'intumwa n'abafasha babo cyo kubwiriza ubutumwa, niho Imana yari ishigaje kubereka umucyo bakirebera uko ubuhanuzi bwagiye busohora, bitari gusa mu ivuka no mu mibereho bya Yesu, ahubwo no mu rupfu rwe no kuzuka kwe. Abana ntibari kuzira ibyaha by'ababyeyi babo, ariko bamaze kumenya umucyo wahawe ababyeyi babo, nabo bagahakana uwo mucyo bahawe, bafashwe kimwe n'ababyeyi babo muri ibyo byaha kandi bahanirwa ibicumuro byabo. Icyo gihe Imana yihanganiyemo Yerusalemu ntacyo cyabamariye, ahubwo barushijeho kwinangira imitima. Urwango n'ubwicanyi bakoreye abigishwa ba Yesu byagaragaje guhakana burundu amahirwe y'imbabazi z'Imana. Nuko ibakuraho amaboko, ntiyabakingira imbaraga za Satani n'abamarayika be, igihugu gisigara kiri mu maboko y'uwo muyobozi bahisemo. Abana bacyo bari barahinyuye ubuntu bwa Kristo bwajyaga kubabashisha gutsinda ingeso mbi za kamere bituma babatwa nazo. Nuko Satani abateza ibitekerezo bibi birimo ubuhubutsi, abantu nibaba bagitekereza bayoborwa n'ibibarimo gusa basa n'abarwaye ibisazi. Satani abuzuza umutima w'ubwicanyi. Mu miryango, mu gihugu cyose, mu nzego zo hejuru n'izo hasi, nta wizeraga undi, bagiranaga ishyari, inzangano, amakimbirane, intonganya n'ubwicanyi. Nta hantu na hamwe hari umutekano. Inshuti n'ababyeyi baragambaniranaga, ababyeyi bakica abana babo, abana bakica ababyeyi babo. Abategetsi ntibari bagishobora kwiyobora nabo ubwabo kubw'imigambi n'ibitekerezo bibi bibakurura. Abayuda bemeye ibirego by'ibinyoma kugira ngo bicishe umuziranenge umwana w'Imana, nuko ibyo bakoze bituma ubuzima bwabo buburishyikizwa n'umutekano. Ibyo bikorwa byabo byavugaga ngo, muve mu nzira muteshuke, mutume Uwera wa Isirayeli atuvamo rwose. Icyifuzo cyabo kiremerwa, gutinya Imana kutakiri muri bo. Satani niwe wari umutware w'igihugu mu butegetsi bw'abaturage n'ubw'idini. Bose bari ibikoresho bye. Abatwara udutsiko duhanganye bageraga ubwo bagirira nabi abantu bakabambura utwabo bakabica, nyuma nabo bagasubiranamo bakicana nta mbabazi. Kwa kwera k'ubuturo bwera ntikwashoboye kugira icyo kubamarira ngo bahagarike ubwo bugome. Abazaga gusenga bicirwaga ku gicaniro, ubuturo bwera bwanduzwa n'imirambo y'abantu.
Ikibabaje kandi nuko abayobozi bayo marorerwa mu buhumyi bwabo n'ubwirasi batinyukaga kubwira abantu ko nta bwoba bafite ko Yerusalemu izarimbuka kuko ari umurwa w'Imana ubwayo. Kugira ngo bashimangire ubushobozi bwabo, bakoresheje abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo babyamamaze hose kugeza ubwo ingabo ibihumbi n'ibihumbi z'Abaroma zashakije ubuturo bwera aho bari bategerereje agakiza kavuye ku Mana, kugeza kwihereza abantu benshi bari bakiringiye kusumba byose abatabara akarimbura abanzi babo. Ariko Isirayeli yari yarasuzuguye uburinzi bw'Imana, ntibari bagifite umurengezi. Yerusalemu babaye, utumye amaraso y'abana bawe bicana ubw'abatemba mu mayira, mu gihe ingabo z'abanyamahanga zisenye ibihome zikica abagabo bari ku rugamba. Ibyo Yesu yahanuye byose byerekeye Yerusalemu byasohoye nta na kimwe gisigaye. Nibwo Abayuda bamenye ukuri kw'amagambo yo kubaburira ngo kuko urubanza muca ari rwo muzacirwa namwe, urugero mugeramo ari rwo muzagererwamo namwe. Ibimenyetso n'ibitangaza bimenyekanisha irimbuka rya Yerusalemu byaragaragaye. Habonetse inyenyeri nini isa n'inkota yaka umuriro imurika igihe cy'umwaka wose hejuru ya Yerusalemu. Babonye umucyo w'agatangaza udasanzwe hejuru y'urusengero. Amafarashi y'intambara yiteguye kujya ku rugamba yagaragaye mu bicu. Amajwi atari ay'abantu yumvikanye mu bikari by'ubuturo bwera avuga amagambo ateye ubwoba yo kubura. Tuve hano. Urugi rw'irembo ry'iburasirazuba rwari ruremereye cyane, abagabo 20 barukingaga bibaruhije kuko ibihindizo byarwo byashingwaga mu mabuye manini ashashe. Rwagize rutya rurikingura mu gicuku ntawe urukozeho. Mu myaka 7 hari umugabo wazengurukaga mu tuyira twose twa Yerusalemu aburira abantu ku mudugudu wugarijwe n'amahano. Amanywa nijoro bumvaga iyo nduru y'imbitsi. Ndamenyesha iburasirazuba, ndamenyesha iburengerazuba, ndamenyesha imiyaga ine, ndaburira Yerusalemu n'urusengero, ndaburira umukwe n'umugeni, ndaburira abantu bose. Nuko uwo mugabo arafungwa, akubitwa ibiboko, ariko nta jambo ry'akababaro ke yigeze avuga. Ku bitutsi no kumugirira nabi, igisubizo cye cyari, Yerusalemu we, ugushije ishyano. Akomeza kubura, arinda ageza igihe yiciwe mu igotwa yari yarahanuye. Nta mukristu n'umwe waguye mu irimbuka rya Yerusalemu. Kristu yari yaraburiye abigishwa be, abizeye amagambo ye bose bari bategereje kubona ikimenyetso yabasezeranyije, atari kubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo muzamenya yuko kurimbuka kwabo kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba bari musozi ntibazayijyemo. Abasirikare b'Abaroma bamaze kugota umudugudu bayobowe na Sestius bagize batya bava mu birindiro mu gihe ahubwo cyari igihe cyiza cyo gutera. Uko bigaragara, abari biteguye guterwa bari bamaze kwiheba, nuko umugaba w'ingabo z'Abaroma avana ingabo ze ku rugamba kandi nta mpamvu na ntoya. Ariko uburinzi bukomeye n'imbabazi Imana igira nibyo byayoboraga iyo gahunda ku byiza igirira ubwoko bwayo. Ikimenyetso cyasezeranywe cyahawe abakristu bategereje. Ubwo rero umwanya wari ubonetse wabumvira imiburo y'Umukiza. Byahindutse bityo kugira ngo ari Abayuda cyangwa Abaroma batabuza abakristu guhunga. Ingabo z'Abayuda zari muri Yerusalemu zibonye Sestius acyuye ingabo ze, barazikurikira bazirwanya umugenda. Igihe bari bahugiye mu mirwano, nibwo abakristu babonye agahenge ko kwiyufura bava mu mugi barahunga. Abanzi bajyaga kubabuza guhunga bari batagihari. Ko muri icyo gihe ingabo zari mu birindiro, nibwo Abayuda bari bateraniye Yerusalemu mu minsi mikuru y'ingando, byatumye abakristu batuye mu cyaro bashobora guhunga nta ngorane. Bashoboye guhungira ahantu hari umutekano mu mudugudu wa Pela muri Pereya hakurya ya Yorodani mu buryo bunyarutse. Abasirikare b'Abayuda bakurikiye Sestius n'ingabo ze bazica umugenda, hapfa benshi. Nuko ingabo z'Abaroma kugaruka birazigora cyane, mu gihe Abayuda bari bishimiye intsinzi kandi ko nta musirikare wabo n'umwe bapfushije, bagaruka i Yerusalemu banezerewe. Uko gutsinda bari bishimiye kwabaviriyemo akaga kwatumye ingabo z'Abaroma zirushaho kugira uburakari n'imyiteguro bikomeye cyane byajyaga kuzanira uwo mudugudu akaga katigeze kabaho. Ibihe by'ako kaga byaragaragaye igihe Titus n'ingabo ze bongeye gutera uwo mudugudu. Miliyoni z'Abayuda bari bahugiye mu minsi mikuru ya Pasika mu mpande zose z'umudugudu. Ibyo kurya byari byarahunitswe ku bw'uwo mwiteguro byashoboraga kuzabatunga imyaka myinshi iyo byose bitajya kurimburwa n'umujinya n'ishyari bitewe no kwihorera muri iyo ntambara. Nuko ishyano rigwira abo bantu, barasonza, bishwa n'inzara. Urugero rw'ifu y'ingano rwaguraga italanto. Abantu benshi bageragezaga gucika mu ijoro bakajya inyuma y'uruzitiro gushaka ibyatsi byo kurya n'ibindi bimera ku gasozi kugira ngo barebe ko baramuka, nubwo benshi muri bo iyo bafatwaga bagirirwaga nabi ndetse bakicwa.
Bamwe bageze ubwo barya imikoba y'impu z'inkweto zabo za sandari. Abategetsi bakoreshaga ububasha bwabo bakicuruboza abantu bashonje kugira ngo barebe ko baba bafite ibyo kurya bahishe ngo babibahe. Ntibyari igitangaza kubona bo bagirira n'aba bashonji, bo bagaragara ko bariye neza. Ibyo babikoreraga kwishakira gutunga byinshi no kwiteganiriza ahazaza. Ibihumbi byarimbuwe n'inzara n'ibyorezo, kugira impuhwe byari bitakiriho. Abagabo bima abagore babo n'abagore nabo bakima abagabo babo. Ikibazo cy'umuhanuzi ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa cyabonye igisubizo muri icyo gihe cy'akaga kagwiriye umujyi. Abagore b'imbabazi bafasha abana bibyariye barabateka babi ibyo kurya byabo igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye arimbutse. Nanone hasohoye ubuhanuzi bw'imiburo bwo mu kinyejana cya 14 ngo umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza gusa, utatinyuka no gukandagiza ikirenge kubwo kudamarara no kugubwa neza gusa, azarebana imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we no kubana be abyaye, kuko azabaririra rwihishwa kuko abuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa ababisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe. Abatware b'Abaroma bateraga ubwoba bwinshi Abayuda bagamije kubaca intege ngo barekure intwaro. Ababaga ari imbohe bagakomeza kwinangira, bakubitwaga ibiboko bakabica urubozo bakababamba ku nkuta z'umujyi. Uko bukeye umwanzi wabo yahitanaga amagana menshi y'Abayuda muri ubwo buryo, bikomeza bityo kugeza ubwo mu kibaya cya Yehoshafati n'icya Karuvari habonekaga imisaraba myinshi y'abo bantu babambwe yegeranye cyane. Mbega ukuntu bibabaje kubona ibyo bihuza n'icyo bisabiye ubwabo imbere y'intebe y'imanza ya Pilato mu myaka 40 ishize, batamaraso ye araduhametwe n'abana bacu. Titusi yajyaga kugira ubushake bwo guhagarika ibyo yabonaga bibabaje, bityo Yerusalemu akayigabaniriza urugero rw'akaga kayo. Yumvaga bimubabaje cyane kubona ibyo birundo by'intumbi zigerekeranye muri ibyo bibaya. Mu gihe yarebaga ubwiza bw'urusengero ahagaze mu mpinga ya Erayono, yumvise arutangariye, bituma ategeka ko birinda kuzarukuraho n'ibuye na rimwe. Mbere y'uko atangira urugamba rwajyaga kugera aho hantu hera, yinginze abatware b'ingabo z'Abayuda ngo be kumutera kwandurisha amaraso aho hantu hera. Iyo basohokaga bakajya kugira ahandi barwanira, nta munyaroma n'umwe wajyaga kwangiza ubutungane bw'urusengero. Yozefu nawe ubwe yabasabye rwose abinginga kureka intambara bakayoboka kugira ngo bakize amagara yabo kandi barinde kurimbuka k'umudugudu no kwangiza ahantu hasengerwa. Ariko bamusubiza amagambo mabi n'umujinya mwinshi, batera umugongo izo nama z'uwashakaga kubafasha ngo abunge n'abanzi babo. Abayuda bari barahakanye kumva inama z'umwana w'Imana, nuko rero kubaburira no kubereka ibihamya by'akaga kabategereje ntibabyitaho, kuko biyemeje kwinangira kugeza ku iherezo. Kugerageza kwa Titus ashaka gukiza urusengero ntacyo byagezeho, kuko umurusha ubushobozi yari yarahanuye ko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Kutava kwizima kw'abatware b'Abayuda n'amarorerwa byakorwaga mu mudugudu wari ugoswe ntibyatinda kurakaza izo ngabo z'Abaroma, kugeza ubwo Tito yiyemeza gutera no gufata urusengero. Icyakora yari yaragerageje uko ashoboye kwirinda icyatuma rusenyuka, ariko amabwiriza ye ntabwo yakurikijwe. Nijoro ubwo yari yibereye mu ihema rye, Abayuda basohotse mu rusengero igitaraganya batera ingabo zari hanze. Muri iyo mirwano umusirikare anyuze igishirira mu idirishya ryo mu ibaraza, umuriro ufata ibyumba byubakishije imyerezi bikikije ahera. Ubwo Tito yari kumwe n'abasirikare be bakuru n'ingabo z'ibihumbi n'uduhumbi basimbukira aho hakongejwe umuriro, ategeka abasirikare be kuhazimya. Amagambo ye ntiyitabwaho. Abasirikare bari barakaye cyane, ahubwo nabo bahise bakongeza ibindi byumba byari bibangikanye n'urusengero, bicisha inkota abantu benshi cyane bari bahihishe. Imivu y'amaraso itemba mu rusengero nk'amazi, miliyoni z'Abayuda zirahatikirira. Uretse iyo nduru yo mu ntambara, humvikanaga amajwi avuga ngo ikabodi, bisobanura ngo nta bwiza bugihari. Mu gihe Titus yinjiraga, inkongi y'umuriro yari itaragera hera nyirizina. Yongeye kwitegereza ubwiza butagira urugero, yumva yakongera kugerageza kuhakiza ntiharimbuke. Ariko umusirikare ahera ko amutanga imbere, yohereza igishirira hagati y'inzugi. Uwo mwanya inkongi y'umuriro waka mu rusengero ahantu hose harafatwa. Umucyo uhita umurika inkuta z'ahera. Abasirikare babonye ububengerane bw'izahabu bamenya ko huzuyemo ubutunzi bwinshi, barushaho kugira uburakari. Abayobozi babo ntibongera kugira ubushobozi bwo kubategeka, kuko bari bafite umutima wo gusahura no guhitana ubabangamira wese. Mbese ko byari bibabaje umuroma, byacuze iki ku Muyuda? Agasozi kose kari kubatsweho uwo mudugudu
kagurumanya umuriro n'umwotsi nk'uw'ikirunga. Muri iyo nkongi y'umuriro humvikanaga induru z'abasirikare, amazahirima, imiborogo y'abakongoka bose, abato n'abakuze, abatambyi n'abategetsi. Iyo miborogo yumvikaniraga no muri za nyiramubande kuri uwo musozi. Uwo mucyo w'inkongi y'umuriro uteye ubwoba wagaragaraga hazengurutse hose. Abaturage bahungira mu misozi kuko ibyo babonaga byari akumiro. Urusengero rumaze gukongoka, umudugudu wose ufatwa n'ingabo z'Abaroma. Abakuru b'Abayuda bahunga umudugudu wabo, bibwiraga ko udashobora gufatwa, nuko Tito ababona bamanjiriwe. Arabitegereza abatangarira, ababwira ko ari Imana yabamugabije, kuko ubundi nta ntwaro z'intambara uko zamera kose muri icyo gihe zashoboraga guhirika inkike z'uwo mudugudu. Mudugudu wose n'urusengero birasenywa kugeza ku mfatiro zabyo, ubutaka bwari bwubatse inzu y'Imana buhingwa nk'umurima. Muri iyo ntsinzi y'Abaroma no gutsembatsemba abasigaye, abantu basaga miliyoni bararimbutse, abarokotse bajyanwa ari imbohe, bagurishwa nk'imbata bajyanwa i Roma kwerekana intsinzi yabo, babajugunyira inyamaswa z'inkazi mu bibuga by'imikino ngo zibarye, abandi baratatana bazerera amahanga batagira iwabo bakwira isi yose. Abayuda nibo bicuriye iminyururu yabo bwite, nibo bujuje igikombe cyo guhorwa. Mu irimbuka ry'ubwoko bwabo n'amahano bagushije batatana, byari umusaruro w'ibyo babibye ubwabo. Umuhanuzi aravuga ati, Isirayeli we uririmbuje, kuko wagushijwe n'igicumuro cyawe ku itegeko ry'Imana ubwayo. Ibyo rero ni uburiganya umushukanyi ukomeye Satani akoresha ngo ahishe umurimo we bwite. Nyamara kwinangira no kwitandukanya n'Imana by'Abayuda no kwanga imbabazi n'urukundo rwayo, nibyo byatumye Imana ibakuraho ukuboko kwayo kubarinda, nuko Satani abategeka uko ashaka. Ubwicanyi buteye ubwoba bwabaye muri Yerusalemu ni igihamya cyerekana ububi bwa Satani uhora ashaka kwihorera ku batari mu bubata bwe. Ntidusobanukirwa n'icyo twakwitura Kristo kubw'amahoro n'uburinzi tumukesha. Ububasha bw'Imana ubwayo nibwo buturinda kurundukira mu butegetsi bwa Satani. Abantu bafite imitima idashima babishatse babona impamvu ibihumbi zibahamiriza ku buntu bw'Imana no kwihangana kwayo ari byo binesha imbaraga z'umubisha uhora afite umugambi wo kurimbura. Ariko iyo abantu barengeje ingero zo kwihangana kw'Imana, ibyo bitekerezo ntibabigeraho. Imana ntifata umunyabyaha nk'imucira urubanza rw'ubugome, ahubwo abahakana ubuntu bwayo irabareka bakagerwaho n'ingaruka z'ibyo bakoze. Umurase w'umucyo wose utitaweho, imiburo yose isuzuguwe, cyangwa kamere yose yahawe umwanya kugomera amategeko y'Imana kose ni urubuto rubi, rubibwe kandi ruzera imbuto byanze bikunze. Iyo umunyabyaha arwanije ijwi ry'umwuka wera, uwo mwuka w'Imana aramuhunga, nuko umunyabyago agasigara atagishoboye ingeso mbi za kamere zimurimo, ntaba agifite umurinda ubugome n'ubuhendanyi bwa Satani. Irimbuka rya Yerusalemu ni intangarugero kuburira abantu bose akaga gakomeye kazagera kubahinyura ubuntu bw'Imana bagasuzugura amabwiriza atanga kubw'imbabazi ze. Nta gihe Imana itatanze ubuhamya bugaragara yerekana ko yanga icyaha urunuka kandi ko ibihano by'icyaha bitazigera bibura kugera ku munyabyaha utihana. Ubuhanuzi bw'Umukiza bwerekeye urubanza rwaciriwe Yerusalemu bugomba kongera gusohozwa mu bundi buryo. Ibyabaye kuri Yerusalemu byerekana gusa ishusho ntoya y'ibizabaho. Irimbuka ry'umurwa watoranyijwe n'Imana ritwereka ingaruka zo kutubaha amategeko y'Imana no guhakana imbabazi zayo. Amateka mabi yagiye aranga abantu mu mibereho iteye agahinda n'ubugome bukabije byabayeho mu gihe cy'imyaka myinshi. Kugomera ubuyobozi bw'ijuru nibyo byabazaniye ingaruka mbi kuruta ibindi byose. Ariko hari ibindi bihe by'umwijima bitaragera ku bantu nk'uko byahishuwe mu bihe bizaza. Byaranze amateka ya kera, intambara z'urudaca zagiye zikurikirana, umuhanuzi Yesaya yazivuzeho ati, ibyuma bafite intwaro bari bifurebye n'imyenda igaraguwe mu maraso bizaba ibyo gutwikwa bibe n'inkwi zo mu muriro. Mbega uko bizaba ari ibihabane wa munsi ubwo umwuka w'Imana azaba yakuwe mu bantu burundu batagifite ubwirinzi bubarinda umujinya wa Satani. Abamuyobotse bazagerwaho n'ingaruka zo kuba barayobotse ubutegetsi bwe bubi. Ariko nk'uko byagenze mu gihe cy'irimbuka rya Yerusalemu, abayoboke b'Imana bazakizwa akaga kuko banditswe mu bazima. Maze uzasigara Siyoni ni Yerusalemu wese yanditswe mu bazima b'i Yerusalemu azitwa uwera. Kristo ubwe niwe wivugiye ko azagaruka gutwara abamunambyeho. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Maze nibwo abatumviye ubutumwa bwe bazacirwa n'umwuka uva mu kanwa ke, bagatsembwa no kuboneka kukuza kwe. Nka Isirayeli ya kera,
Abanyabyaha bazirimbuza bazize gukora nabi kwabo. Kubw'ubugingo bwabo bitandukanyije n'Imana. Kamere yabatandukanyije n'Imana. Kamere zabo zahenebererijwe n'ibibi bituma kuri bo kuzaboneka k'ubwiza bwe ari umuriro ukongora. Abantu bakwiriye kwita ku cyigisho bashyikirijwe mu magambo ya Kristo. Nk'uko yaburiye abigishwa be iby'irimbuka rya Yerusalemu akabaha ikimenyetso cy'irimbuka ryegereje kugira ngo bazahunge, niko yaburiye abana iby'umunsi w'irimbuka riheruka, abaha n'ibimenyetso byawo kugira ngo abashaka bazahunge umujinya ugiye gutera. Nuko rero, ababona ibyo bimenyetso byo kuza kwe bagomba kumenya ko uri hafi ndetse ugeze ku rugi. Nuko Yesu ati, kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no ku isi amahanga azababara. Namwe mube maso. Niyo magambo ye yo guhugura. Abita ku miburo ntabwo bazaheranwa n'umwijima ngo urya munsi utazabageraho batunguye. Ariko abatazaba maso bo, uwo munsi w'umwami uzaza ubatunguye nk'uko umujura aza nijoro. Isi ya none ntabwo igaragaza ko yiteguye kumva imiburo kurusha Abayuda mu gihe cya Kristo. Iherezo ry'isi igihe rizazira cyose, abanyabyaha bazatungurwa. Mu gihe ubuzima bw'abantu buzakomeza kugenda nk'uko bisanzwe, abantu barushaho gukunda ibibanezeza bahugiye mu bibazanira inyungu z'isi, mu gihe abanyamadini bazaba barata gusa amajyambere y'isi bagezeho, mu gihe abantu bazaba bihenda ko bafite umutekano nk'uko umujura yinjira mu nzu itarinzwe kandi atateguje. Nibwo kurimbuka gutunguranye kuzagwira abo bose badamaraye bibereye mu byaha kandi ntibazaba.